Tambuka. Bikwaye? Ni sawa, ni sawa. Imeze neza. Gahunda yanjye nawe igeze? Uri kumwe n'umukiriya nawe mutipe? Imodoka iri aho ngaho, iri aho ngaho muri jardin. Nawe ntarebe imodoka irafunguye, afunguye ntacyo ayicekinga arebe. Sawa. Karibu. Mutambuka mobi frere wa danger. Mukire mukire. Ewa nagiye, urabizi deal ni papa. Ah, ikibazo cyawe ntujya witaba telefone wa. Ndabikubita mfite abantu benshi barimo Karibu boss, baranshaka. karibu, karibu. Karibu ni hano. Salamu. Bebe uyu nguyu wa boss ni uyu nguyu. Ewa. Meze mutese? Arashimye. Meze neza. Uwiteka. Wakegera hano se? Rwose ntayo. Yego. Imodoka wayibonye se? Iyi modoka mbonye ari urwembe. Ni sawa. Iyi modoka ni nziza. Imodoka yawe ni nziza kabisa. Moteri iracyari nshyashya. Moteri iracyari nshya. Rega ntabwo irakorwamo iriya modoka. Ni kwa kuntu umuntu yigirira ibibazo Nacekinze rwose. by'amafaranga. Harimo ukuntu salo yayo isa nabi, ariko bazayozana. Ariko hano gusa nabi umuntu arayoza igasa nabi. Ni Ariko ikinamba. wabona Gusa njye nashimye. Byose ni sawa. Gusa narebye. Sanze ari ikarita washakaga. Ni kuri nashaka. Okay. Ntabwo namuhangikana, arabizi ni ibintu tuba dusanzwe tubamo. Iyo ari untunguye uba wagerageje kabisa. Deal aramba nayirangije. Bakiriza gakisa. Agendamo agafanta Sprite. Ntabwo siko twari turi kwirukanka, mwabanje mugahita murangiza deal. Abakomisiyoneri ko muzi. Komisiyoneri ntabwo bashaka kumutinda. Oya, nta mwanya kabisa. Komisiyoneri arashaka ibye agahita yigendera. Time is money. Aba yishakira amafaranga agahita yigendera. Nta no kwicara basi. Madamu abatekere ka cyayi umuntu anywa n'iki. Ahubwo mukaza mukarangizanya noneho. Nizere ariko ko azanye cash. Urabimubwiye? Amafaranga nayazinye 17,000,000. 17? Yego. Zirimo neza. Ah, okay. Nambaga ari nk'iz'amadolari ese. Ziruzuye kabisa abantu rero. Kandi hanyuma ubwo turajya kwa uko dukora mutation. Bose bari tayari. Nyabare ndebe n'impapuro ugomba kunsinyira kugira ngo bigire. Reka ndebe. Ikintu nkwemerera wowe, ikintu wavuze washyize umutima. Birangira ugikoze. Akazi nakozemo hafi imyaka 18 kandi 18 igeramo, kandi ngewe urumva mfite abantu benshi duhura n'icyizere kirakonta, kandi ngewe mba mfite ibintu biri class. Wabibonye kiriya modoka iri Itaha noneho ndashaka ko uzamfasha, ndashaka kugura Range Rover, ariko yo Range zigiye zirimo amoko menshi. Ndashaka Sport. Yego. Uzamfasha, maze kukwizera mbona kuri nyanga. Kabisa naribi. Yewe dukoranye neza ibintu byinshi mba bifite amamodokari. Ariko wizeho mekanike siko mbona niba na tushe y'imodoka. Jewe ibintu byose turiyaminiya, ibintu byose mututaravo turiyaminiya ibintu byose kabisa, umuntu aba agomba kubijyamo kubera this is Africa. Ibyo bintu byose uba ugomba kubyataka tukabibamo. Kandi uriya mutipe nawe ni umwana mwiza bose, wabonye amafaranga akiri mutoya. Nta mutima mubi. Nta kibazo cye kabisa. Ikigaragara iyi deal wayikoze ku buryo buzima. Izindi deal ujya uzikora kuri iyi. Cyane. Baravuga nti cyangwa yatunguye uri kumwe usanga umuntu aba atabereye amafaranga akaza ari menshi ako kanya. Oya, urumva ahubwo ikintu cyari kimutunguye deal nta n'iminsi tuyikinanye abimbwiye. Urumva yahise atungurwa uburyo nyine ntabwo yakirimo afite deal ako kanya. Basanze nawe atindiye se? Barakapu kawe nari amafaranga nsanze yuzuye, ntugire ikibazo. Oya, hanyuma sinyira hano. Sinyira aha ngaha. Iriya modoka ibibazo byose ufite nzabikemura mu buryo bworoshye rwose. Hari n'agahungu nzaguha k'agasore kanjye gakora araruguru rwose. Okay, sasa ibibazo rero ibisigaye. Tugomba kubikurikirana wenda ku munsi w'ejo. Hanyuma ibi urabisi n'ibya nanjye mfite kopi yayo. Wowe ni iyawe. Sawa. So ubu ndibaza ibindi byose ni umuhungu wanjye urahari. Wowe ntugire ikibazo. Tuzakomeza kandi dukorane neza. Sawa sawa. Reka mugeze kuri gate, ahubwo nyine nujyana. Wowe nta kibazo kabisa. Niyo nagenda nta kibazo. Yawe nzakugeza imbere, nta kibazo. Nta kibazo. Reka mugeze aha ku muryango. Akamodoka gafate neza, nagafashe neza rwose, uzagafate neza. Kandi nugira ikibazo uzagaruke. Tumbwire kabisa. Amafaranga atari kabisa. Aha hose uyu muginga agurisha imodoka yanjye miliyoni 17 zose. Mungu ni bande, ariko ndaje mukoresha. Bose wabonye ko jye bari ebana. Isigaruka. Ntabwo ugeze kure, ntabwo utinze. Deal ranjye bari ako kanya. Bikorera amakuru n'uwo wafatiye Facebook rwose, amakuru kuri Facebook bamufashe ngo baraye bibye. Ni umutubuzi uyu mugabo, arabatuburira. Uyu mugabo ndamuzi. Nanjye nigeze kubibona. Akorera mu mujyi uyu mugabo rwose. Nawe abonye umva ribu. Ariko si ibintu byo by'ubwisiko byo gushaka kujya biba abantu online bakajya gutuburira abantu. Ribu yabahagurukiye rwose. Rero baraza kubamerera nabi, baraza kubamerera nabi abangaba ariko. Yaramaze gusara. Igihugu gifite umutekano. Ariko se hagati aho ngaho naguciye mu ijambo rwose. Ntabwo byagereye. N'ubu bakomeje kunjyana muri Facebook, bakomeje kunjyana mu bisambo, urabona ko nta muntu uri kumpamagara, ndi kumukupa. Gahunda yanjye nayo imeze bite? Nayirangije. Iyihe gahunda se kandi? Uziko nasabye 9 nkaba narengejeho, barambwiye ngo nindenza anjye yose n'ayanjye. Mutambuka ariko nawe, ariko reka tuganire nk'abagabo ku bagabo, tubwizanye ukuri. Ni ukuri kabisa. Uraba utaratunga n'igare n'ingorofani, nta mafaranga ugira, uraba utaratunga n'igare, nta n'ingorofani uratunga, urashaka miliyoni 8? Urashaka miliyoni 8, wakoze iki? Ni uko se bose. Iki? Ni uko nyihindutse se. Mbese imodoka ni iyawe? Nijye wese njye kuyongeraho amafaranga Ntabwo twagiranye amasezerano se? Ntabwo twaganiriye? Ntabwo nagiye mu kazi se? Birumvikana ko nawe shyiramo kuri mukubite miliyoni 8. Yewe nyiri imodoka wayiguze, Tunganye amafaranga. Ni uko nyihindutse. Nganye ni amafaranga, wowe nta na televiziyo wigeze ushyira kuri iriya modoka. Abakire mwabaye gute? Ntabwo uri boss none ndabona ugiye kuba boss ko neza neza. Uragana miliyoni 8 zose nziguhe. Twarumvikanye yuko Twumvikana icyo imodoka ari yaho nkashiraho amafaranga. Mujye muganya ubwo nkayasha. bwoko, umva. Nari nanayabariye amafaranga, ibyo byarangiye, dore abana bagiye gusubira ku Ni umuntu ishuri. ufite yanjye. Ubu nawe twe ngiye guhitamo abana jade poche, ni ibyo ngibyo nkoze. Ntukajya uzana ibintu by'umunyagihugu, ibyo bintu bibaho. Miliyoni 8 zose nziguhereza. Ni ibyo nkoze boss. Okay, tubwizanye ukuri, wakoze iki kuri iriya modoka? Ni iyawe? Nabonaga uruhara ruri kuyaga. Uruhare rwaje naravunitse nawe. Imodoka mufite kumbe ruri kuyaga kubera ubuhemu bwa Ntabwo rwizanye. Ayo mafaranga nayakoreye muvandimwe. Ari aya majoro wa Nagenze mugabo. amajoro. Wowe reka Sinzi rumeze neza, uranyambuye. Reka tubyoroshye, reka tubikore gutya, sibyo? Kuraho zeru ebyiri, ubu ukuyeho zeru ebyiri nangana? Bivuze? Kuri miliyoni 8 kwa kuraho zeru ebyiri, wasigaye angahe? Ubu ni ibyo nkoze. 800,000. Ni ibyo urimo urankora. Fata 800,000 wewe, reka imikino mani, ry'amafaranga 800. Nose uri kunkata nakerewe. Iyo wayahingiye se? Urimo urankata nakerewe. Wayahingiye se mushenzi? Fata 800 ugure agafuka k'umuceri, ugure akabido k'ubuto, ugure ibishyimbo umugore arya n'abana. Hari ikindi umbaza iyo wayahingiye? Bajyaga bambwira ngo abakire murya mufashe ku munwa. Uraburana nayo ndayabika. Ubona icisha zizabaho gute? Nayo ndayabika neza n'ibintu byo kubumba. Ubu urabona nta kazi nakoze. Urakase umpaye 800,000, amafaranga yari nayabariye n'abana bari bagiye kuva ku ishuri, nibyo nkoze. Nayo ntabwo ujyana tindo nayo bakura. Wowe fata amafaranga dukorane neza nk'umuntu w'umugabo, tuzajya dukorana kandi rero ngano yarya neza unezerewe, turakorana n'izindi byo kuko n'abandi bafite bagurisha imodoka bari abafite utuntu tw'utubazo. Uze nkongera kukwita boss ko? Ninde ugiye kuguhemba ayo mafaranga? Dukomeze dukorane neza, siko bimeze. Kandi noneho Rame. cyakora ikintu ngiye gukorera, Urampemukiye wa mugabo we. Tugende gusohokane. Urampemukiye. Urye, urarya ibyo mu nyanja, urarya ibiguruka, urarya iki? Kunsohokana se nasize urugo, nasize abana n'umudamu, biramarira? Nabo bazana, genda, nemeje kugutunga wowe n'umugore wawe n'abana. Ndabona uyu munsi iri joro, ariko miliyoni 8 kandi ntawe ujya ushyira mu kuri, nta mafaranga ntayo naguha. Sandari zaracitse. Miliyoni 8, mbyuka igicuku. Kwirukanka. Imodoka ni iyanjye, nari igihe cy'ijana wayishyizeho ngo miliyoni 8, ibyo bintu ntabwo bishoboka.